Shaka kukubaza Amiel Nkuriza amashyirahamwe yaba ngayo ya politiki yaba yabaharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu cyangwa se ayandi yo uvuga ko avugira wenda impunzi n'iki byose iyo ku nicyo nari nakomojeho nyine ariko ndashaka none gutanga urugero fatika iyo ashinzwe n'umuntu cyangwa se n'abantu ariko muri abo bantu nyine harimo ufite ubwo busembwa akamyita ubusembwa iryo shyirahamwe ryo riba rifite iyihe statut ryo abantu bazi ko rifatanyije n'abo bantu bafite ubwo busembwa kandi bari bereye ku isonga iryo shyirahamwe ryo cyangwa association ibifite abantu bayibonamo iyihe credibility bayibonamo ubuhe bunyangamugayo kamfata urugero ufatika nafata urugero ngiye gufata urugero rushobora kubatangaza urwa Ndagizimana Jean Marie Vianney ambasaderi Ndagizimana Jean Marie Vianney afite association urengera bose urengera bose ni ukuvuga abahutu abatwa n'abatutsi muri ibyo bintu afite ibintu bimuriho by'icyasha ku giti cye ariko akaba ari we uhagarariye iryo shyirahamwe rikomeye gutyo rirengera bose ngo twibuke bose abahutu abatwa n'abatutsi duharanire yuko bareshya mu butabera mu kwibuka n'iki byose ni byiza cyane akaba ndetse anahagarariye ari mu bamwe muri bamwe ahagarariye ikiraro bya bindi bridge bya bindi impuzamashyaka na sosiyete sivile muzi ko Ndagijimana bamurega yuko yatorokanye amafaranga y'igihugu igihe yajyaga mu butumwa muri Amerika ajyanye na Perezida Bizimungu ariko kugeza ubu ngubu arirenga karahira akavuga ko ayo mafaranga ntayo yigeze atwara ndetse yaranirenze ararahira avuga yuko ngo azajya kurega Kagame n'abandi bose bavuga yuko ngo yibye ayo mafaranga kugeza ubu ngubu ikirego cye ntabwo aratubwira ese yarareze byageze hehe ariko ejo bundi hari abantu babigaragaje harimo Ngarukiye Deo wayamuhaye mu ntoki kuri ya directeur general we hari n'abandi babihamya yuko ayo mafaranga yayabonye ntabwo ni nibyo byonyine gusa nuko ari ibyo ngibyo byo wenda bivugwa njye nashakishe n'amakuru mfite n'andi makuru nzashobora gutahura wenda tukabishyira ku karonda muri iyi minsi yuko yariye n'amafaranga ya assurance y'ambasade y'u Rwanda i Kigali hari amazu y'ambasade nyine yari yarahiye ariko atari we yatwitse mbere yuko yinjira mu mirimo noneho ageje mu mirimo ayo mafaranga arayafata arayarya ndetse n'amazu amwe ndetse ngo ya leta y'u Rwanda akagenda yandika ku bantu ku giti cyabo ku buryo byateje n'ikibazo mu byerekeranye yuko FPR Inkotanyi imaze gufata ubutegetsi kugira ngo ayo mazu bongere bayagaruze byatwaye igihe kinini ibyo ni ibintu bizwi umuntu nk'uwo nguwo ni urugero mfashe uri ku isonga rya association nk'iyo ngiyo ibuka bose rengera bose iyo association abayiyoboka cyangwa bayumva kandi bazi yuko hejuru hari umuntu nk'uwo nguwo bafite ikihe gisobanuro mu myumvire y'abantu wa Amiel Nkuriza ese birakwiye yuko umuntu nk'uwo nguwo ufite akantu k'ubusembwa bamushyira ku rwego nk'urwo ngurwo ntabwo aba ari gufunga amarembo y'icyizere abantu bashobora kugirira iyo asosiyasiyo cyangwa iryo huriro rya politiki turakoze Sembana kuri icyo kibazo sinzi niba ari ikibazo Ndagijimana niwe wari uvuze ariko gira ngo wahereye kuri Nyamwasa nahereye kuri Nyamwasa
nshobora no kugenda nkagera hejuru reka ntabwo aribo nihariye bonyine hari Gasana Anastase wabuhoje umugore wa Dominique Macheri abo afunzwe hanyuma noneho arabeshya amujyana muri Amerika arabeshya ngo atwaye ngo ni mubyara we ibyo mfite n'inyandiko zibihamye n'ingero narifashe nyinshi zigenda zigaragara abo twita yuko ari bakirongozi iyo bari hejuru ku isonga nk'ibyo ngibyo ibyo bahagarariye tubibona bigira iyi shusho mu banyarwanda babisoma miki kibazo cya nyuma navugaga nari ntanze n'urundi rugero mvuga inti hari Gasana Anastase ufite ishyirahamwe ngo abasangizi yigeze no kujya avuga ngo afite ingabo z'urukatsa ngo muri Congo hanyuma navugaga yuko yabohoje umugore wa Dominique Macheri afunze hanyuma noneho amutwara muri Amerika igihe yari bamwoheje mu butumwa kujya guhagararira u Rwanda abeshya noneho ngo ni mubyara we hanyuma noneho amurongora afite inyandiko zibigaragaza Macheri bamutumaho bavuga ngo yataye urugo kandi Macheri afunze ngo nataza kwitaba muri Amerika ngo asobanure ibyo ngibyo byose ngo baza byerekeranye na mariage yari yagiranye n'uwo mugore we ngo bazabavuga yuko yataye urugo kandi ibyo ngibyo bikaba byarakozwe ku bucakura bwa Anastase Gasana nk'abo bantu babahagarariye inzego zikomeye nk'izo ngizo icyo bahagarariye kiduha iyihe shusho mu munyarwanda ni iyihe shusho tubona ese icyo kintu bahagarariye tukijyamo tukemera cyangwa no guhumiza tugapfa kukijyamo gutyo gusa ese abandi batakirimo bagira iyihe shusho kuri icyo kintu wenda cyagombye no kugirira abanyarwanda akamaro urakoze Simba ahubwo unabivuze neza ibyo bintu tukijyamo tukizi tukijyamo tukemera nicyo kibazo afite umuntu yavuga burya tubijyamo tubizi ariko tukabyirengagiza ni ko nagusubiza naho ubundi ku byerekeye abo bagabo bavuze ati wari uvuzemo wari uhereye kuri Ndagijimana wari uhereye ende wari uhereye kuri Kayumba biriya bintu byitwa ubunyangamugayo ni ikintu gikomeye burya Kayumba yari n'umusirikare urumva iyo za giti yagiye ahakana ko nta bantu bapfuyeyo ko ntabo yishe byekore wari uyoboye ingabo kuri we ko kuri kwe ntabwo twabyivagamo cyane kuko yewe mu gusubiza kino kibazo cyangwa mu gukorera analyse ndirinda kubyinjiramo cyane kuko bishobora kubyara ibintu bimeze wenda nka za difamasiyo urabizi ni icyaha gikomeye mu itangazamakuru ibyo bituvuga nyine abantu bose barabyumva ndikubyiriye ko Kayumba we kuri jyewe yari umusirikare niba hari abantu bapfuye muri giti uretse ko anabihakana hari umuntu wamuhaga orudire akavuga ati genda uyobore ingabo abazahapfira n'abazarokoka yanditse hepfo ubwo ngubu yari chef d'etat major w'ingabo sinzi niba yari we ndumva hari yari chef d'etat ni we afite burya niwe chef supreme ndi kuvuga ati genda uhagarare ingabo hari abazapfa usanze niko akenshi dukunze kugenda muri za rotire za we rero Kayumba ibyo byaberutse byaraberewe muri za giti cyangwa iyo yoyoboye hose ibyo bintu ashobora kubyiregura akavuga ati njyewe nubwo haba harapfuye abantu muri kombine giti cyangwa hari nayoboye no mu bacagizi mu Ruhengeri kuri za 28 nawe niwe wari uhari kuko ndibuka avuga ati aba bacagizi bazapfa kugeza igihe bazicuza icyabazanye igihe ari umurongo w'ubutegetsi rero yahinduye ingendo none umuntu nawe ushaka kurwanya ubwo butegetsi bwamwoherezaga guhagararira izo ngabo zicaga n'ubwo batabyemera
isi injira mu cyaha pardon none wakaza wari ukuze na Ndagijimana Jean Marie Ambassadeur ndagira ngo ukosore gatoya assurance inzu yahiye ni ambasade y'u Rwanda i Paris bakavuga ko amafaranga yishyuwe na assurance y'ambasade yaburiwe irengero sinzi niba hari dokima ihari yerekana ko ayo mafaranga wenda Ndagijimana rewe yatwara niyo mpamvu niba ibyo bya assurance niba nta dokima uretse ko dushobora no kuyibona byizaboneka ariko se noneho nibyo amafaranga yahawe mu ntoki na Leon Ngarukiye wabyivugiye ndetse n'abandi babihamya nabyo se ni deformation yego kuri ayo mafaranga rero burya ibuka ambasaderi yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga nari mbari narahakoraga ayo mafaranga amaze kugura muri za kuruwari za minisiteri nibyo byari bihari gusa nanjye narahakora ndabizi bavuga bati amafaranga Leon Ngarukiye yari perezida wa kabiri wa Minafet ati doko hari za Ribéry Itaribéry muri minisiteri ko Leon Ngarukiye yatanze amafaranga akayaha minisitiri Ndagijimana hanyuma Ndagijimana ntiyongere kuboneka buri jyewe nk'uko navuze ndisegura cyane kuko abo bagabo bombi turaziranye Ndagijimana we ntabwo yahamaze igihe kuko yayoboye iriya minisiteri amezi atatu gusa yaracyamenye n'abakozi ba minisiteri bose ariko Leon Ngarukiye we kambe twari tuziranye kuko uzi nawe turaziranye kwa ubwo rero ndetse do kabine bari umuntu ukomeye bivugwa ko amafaranga yagiye kuyafata kuri finansi akayamushyira ku kibuga cy'indege niko bivugwa ndavuga ngo bivugwa Ngarukiye nawe twaravuganye inyuma abwira ko koko yayamuhaye ariko kugira ngo umuntu abyinjiremo avuga ati cyane cyane ko Ndagijimana bihakana ukabyemeza ukaba wavuga uti ndabizi Ngarukiye amafaranga yarayamuhaye yavuga ko yamuhere mu kibuga cy'indege ntabwo nari mbari ntabwo nakwemeza uwiguno niba koko ayo mafaranga Ndagijimana yarayafashe kimwe n'uko ashobora no kuyafata n'ibintu utamenye ikindi ushatse kuba ushatse kugenda gake kugira ngo utiteranya n'umwe muri abo ngabo ariko y'abagabo babiri batatu bane batanu bavuze ikintu ubundi muntu tureba yampagarikiye bwa bunyangamugabo bwabo nyine ibyo twatangiriyeho mu muco nyarwanda bavuga ati aba bantu ibi bintu bavuga rwose turabemera bashobora guca urubanza bararamye abantu bose bagiye bavuga kuri kiriya kibazo uracyashyiraho akabazo ukavuga uti ntabwo napfa kuvuga yego cyangwa oya urakoze wenda twinjiye muri cya kintu twatangiye cy'ubunyangamugayo ubunyangamugayo kuri iriya dosiye ni ikintu gikomeye kuba niba Leon Ngarukiye koko ayo mafaranga yaramuhaye noneho Ndagijimana akiyemeza kuyafata akayarya nta kintu avuze hariho ubunyangamugayo buke icyo cyo ni cyo niba ari cyo cy'ubunyangamugayo ariko kandi njyewe ibyo nshaka kuvuga ni iki nuko niba niyo Ndagijimana ari amafaranga yawe yari kuko uravuze ngo abantu benshi bagiye bavuga ko amafaranga yacu niyo yaba yari yariye kuri njyewe ahubwo kuri njyewe se Kagame si ubu yari yangana iki ariko ibyo nibyo twavugaga by'ubunyangamugayo Kagame niba yarayariye ari inkundamugayo nyine ntabandi tubareke babe inkundamugayo niwe wavugaga ati tumaje kweza ahubwo iyi nkundamugayo kugira ngo tugire inyangamugayo navugaga ko nakomeje no kubivuga kuko ubunyangamugayo bwacu bwagiye bukendera uko
cyakibazo cy'umuryango mu gihugu nyine bwagiye bukemera hagati yabo. Byumvikane neza ko Leon Ngarukiye amafaranga yamuhaye abyizeye, cyane cyane ko atamusubije. Erega nta na dokima yigeze amusubije. Hari abagabo bo kubihamya gusa kandi barabihamya n'ubu. Ibihumbi 200 by'amadolari kubihereza umuntu nta dokima, nta kidanusiye, nta wibuka ko Ndagijimana ari umunyamategeko. Niyo mpamvu ibyo bintu byose yakoze ni umunyamategeko yavuze ko azarega abo bantu ubu hashize imyaka irenze 2-3, ntago turamenya yarareze cyangwa ntiyareze. Nabyo muri bwa bunyangamugayo iyo uvuze ikintu ijambo nyine uranarikora, natubwire yarareze cyangwa ntiyareze. Wenda tugiye muri jijuma, wenda kujijana. Oya, ariko amiyeri nkuriza nabyo bibaho. Iyo umuntu akubwiye ati nzaguha inka ukamara imyaka 2 ugategereza wa 3 n'iki byose, uravuga uti yewe kwa bunyangamugabo ntabwo. Ni ukuvuga rero mvuze nti amiyeri nkuriza nzakurega, wanyanduje mu ruhame, ariko nkamara imyaka 2 ibintu bikagumiza bikavuga, bakongera bakajya bishobora nk'uko ubu turimo kubisubiramo, utaragaragaza icyo kintu nyine ngo bakugire umwere, nabyo tubishyiraho akabazo. Urabizi iriya dosiye hari icyo bizi rwose, ariko sishaka kugira ibintu hari ibintu urabona ugiye gutara amakuru, ugatwara wizi, urabizi iyo ugiye gutara amakuru umuntu akanga kuguha amakuru, urandumva ukavuga uti nagiye gutara amakuru, gutara amakuru umuyobozi yanga kumva amakuru nayo ni amakuru. Ariko se uyabonye ukanga kuyatangaza kandi ariyo. Uyabonye ukanga kuyatangaza kenshi. Keretse wenda ufite ikintu kigaragaza kuko ayo makuru ari ijana kuko ayo makuru agomba kuba acukumbuye afite na suruse yayo. Reka ukoma urushyo akoma n'ingasire no hagati yacu nyine, ushobora kubona ayo makuru umuntu akakubwira ati narayihagarariye rwose yamubare ndeba cyangwa ibyagenze gutya gutya na gutya, dokima mfite na dokima igize gute, ariko ukabinyonga ubwo we twebwe ntago tuba tubaye abafatanya cyangwa mugani wabona ifasi, ntago dushobora kuba abafatanya cyangwa kubera ko twebwe niba twinjiye muri dosiye imeze gutyo tugomba kwerekana dokima tukavuga duti ngaha hantu Ndagijimana yaparafye avuga ko yafashe ayo mafaranga 200 by'amadolari. Ibintu rero bivuga ku magambo gusa, amafaranga yafashiriye ngo Ndagijimana avuga ko ngo ari varise diplomatike yamubwiye genda akoze muri minape varise diplomatike ntabwo igenda muri ni icyambere cyerekana rero ko aho ngaho atari byo. Komeza. Ariko nibyo nyine varize diplomatique ntuza biratandukanye. Nangarukiye yarabisobanuye avuga ati hari kode yari varize diplomatique abantu bamenye izo langage biratandukanye n'ibyo ngibyo ntuza avuga. Yego, doko varize diplomatique zifungirwa ahantu muri ahantu hejuru harya muri etaje ya kane iyo minisiteri zitigibaho ukuntu basubaga muri diplomatike ndabiziba ibifite kode ku buryo naho inyura hose ntabwo ushobora kuvuga ko ndabazikora. Ndagijimana rero kuvuga ko ari akantu ka muri diplomatike yamuhereje ibyo byose ntabwo Ndagijimana yari ibizi ntarabinyomoza ariko tukabeshya ko yari irangaje ko dukoresha. Ni ukuvuga rero iriya dosiye yagarukiye na Ndagijimana ntabwo yibeshye, yaratubeshye kuko ntabwo ari umuntu usanzwe azi gutandukanya varize diplomatike na envelope. Yaratubeshye niko tubifate mu ntuza, ari umuturage uzi uvangitiranya ibintu byo nabyemera, ariko iyo ni imvugo zikomeye zo mu buyobozi tugomba guha agaciro kazo. Yuvuze iyo amiyeri nkuruze uribuka yuko ejo bundi mu kiganiro cy'ubushize mugenzi wacu Boniface yakoresheje ngo haraho yabonye depeshe
namubaje ni iyi agence yasohoye iyo depeche uribuka ko yanshubije ati nari nibeshye ni uburyo bw'imvugo bakoresha nabandi nabonye babyanditseho yego bwanasebana hari ikintu esi siko tugomba kwitondera iki cyaha cyitwa diffamation urabizi ni isomo rikomeye twagiye twiga biragoye ni ukuvuga ngo ikibaye n'umuntu ukunda no gutangira ariko kandi akanatsinda yavuze ko azarega abantu bose bamubeshye nta n'umwe ararega kugeza ubu ubwo rero kwinda kubera ko azijyana ku nkiko kuko twibuka amafaranga azatujyana mu nkiko mu wihe mwaka kuko kugeza ubu ngubu atara nta muntu n'umwe ararega benshi ikirego ashobora kugitanga cyane cyane ko twebwe turi n'isi na gufi avuga ati nimuzane iyo dokima niba muzi ko ayo mafaranga mwarabwe kereka nandega ngarukiye amaze gupfa n'abandi bantu ba Bizimungu babibonye n'abandi nzi bakiri muri FPR Inkotanyi bamwibone ariko njyewe kuyatwaraho niba yarayatwaye ahubwo ngenda ndagushima kuko mbese arimo kwiba uyu munsi za miliyari ko nawe ubakurikira ibyo nta ikibazo cyacu kiri kuvuga ngo ikibazo tugarike mu munyangamugayo n'ikintu uhagarariye icyo kintu ntago icyasha uba ufite ntago kigira n'izindi ngaruka ku kintu uhagarariye niho twarimo kwibaza twibaza abo abasangizi iryo shyaka ry'abasangizi RNC ushobora no kwibaza n'abandi bose batandukanye twibaza nka FPR Inkotanyi bariya abantu basenyera hariya babanya he barangiza akavuga ngo dufasha ngo abatishoboye tugira gute ukareba bariya abantu bo mu Rugarama bagenda ribika ikabatwara bakapfira mu ntuza mu kuri station ya police izo ni ingero nshaka kugira ngo tufate mu byerekeranye n'imibereho y'amashyirahamwe cyangwa ya institution iyo institution tuyibona mu yihe shusho iyo bavuze ngo FPR Inkotanyi ni iyihe shusho isa mu munyarwanda iyo bavuze ngo ibuka bose rengera bose ni iyihe shusho iza mu munyarwanda ngewe muri ngewe iyo bavuze ibuka rengera bose ako kanya mpita mbona Ndagijimana kuko niwe wagaragaye ku isonga iyo bavuze ngo clear mpita mbona Matata kuko nibo bari ku isonga iyo bavuze ngo RNC Kayumba Nyamwasa iyo bavuze abasangizi ni Anastase Gasaka ibyo ngibyo ayo mashusho agenda agaragara ese ntago rimwe na rimwe abera urusitariro reka nkoreshe iryo jambo urusitariro abantu bagombaga kwizera iyo institution bigatuma wenda batayizera uko bagombye kuyizera ese ntibiyibuzeyo kugaba amashami kugira ngo igere ku cyo yari yiyemeje kugeraho urakoze se bana ufite ikintu gitwundega mugabo kirakomeye nibyo umuntu abirebera ku muntu ko wa mugani wawe iyo urebye irengera bose witura Ndagijimana rero Ndagijimana ukawe kayimu hari abantu bamuzi nabi kubera igida iriya dusinyine amafaranga kumva ko bitari ngombwa ko umuntu uyoboka cyangwa uyasosiya nawe kubera ubunyangamugayo bukeye ariko rero nasanze n'iyi minsi nkuko nabivugaga ibibazo by'ubunyangamugayo bisa n'ibyakenewe ku buryo abantu bembera bagahumba bakihuma amaso bakavuga bati hari icyo tumariye hari icyo watugezaho nubwo hari icyo tugukeka icyo cyagaragaye ko bavuga mu iminsi abantu barebetere bakavuga Ndagijimana Kagame ni umuntu ibibazo by'u Rwanda si kubisobanura neza Kagame azi yamaze abantu abica ajya muri Congrès des Nations Unies akabisobanura akazi yagaragaza neza rwose kugurisha
kuvuga rero izo nyungu n'ubwo amafaranga yatwara turabukene aha dushobora kumuyoboka tukajya muri association yashinga ishyaka tukarijyamo kandi tubizi ariko kandi tubizi nicyo cyo cya kibazo rebo ni fasi yavuze ati imico no mu myifatire Ubwo rero iyo mico niyo myifatire uko wifashe nabyo bigira ingaruka ku kintu uhagarariye cyangwa ushaka gushinga yego n'ukuvuga ngo iyo agiye muri konseberasiyo sivili konseye de sekirite agasobanura ukuntu Kagame yamaze abantu abica bakata imitwe ibyo bya bihumbi 200 witumye fasa ako kanya ukavuga uti tu yagombaga no kubitwara yari abikuye urumva kubera ko nyine hari ahantu byari media abantu baramukeneye Kagame amakonferensi atanga ndayakurikira yose usanga ari umunsi gusobanura ibibazo rwose mu gihe babandi nk'uko bavuga ngo ni inyangamugayo atangira n'imbere y'abantu agira icyavuga cyangwa n'icyaza agatinda ku kibuga cy'abakivuguye kugira ngo gisobanure nivuga ngo byose ni inyungu za politiki nuvuga umunyapolitike n'umunyangamugayo numva iyo topic ariko yarite umunyapolitike n'umunyangamugayo hanyuma umunyapolitiki n'umunyangamugayo umuntu ushaka gufata ubutegetsi ubunyangamugayo bwe ni ubuhe ibyo ngibyo twabirebera wenda mu bihugu byabaye biri demokarasi naho iwacu ibintu bitugwa hejuru gusa umuntu agasohoka judeya akaba ari ugunderoka akajya kuri sitade agakora mitingi agakomveka abaturage noneho ya manyanga yose yakoze y'ubunyangamugayo bukeye ugahita uyibagira ahubwo noneho abajya makuru bagatangira kuvuga ati uriya si wa wundi ushaka kuba perezida kandi yarakoze ibi ngibi iyo ngubu uruheruka abajya makuru ariko abaturage abayoboka uwo muntu ni abantu akenshi baba bavuga bati yewe uyu muntu iyo twara na miliyoni ariko turamukeneye uyu munsi ni ikintu gikomeye kuri Gasana rero wari uvuze na Dominique Makere Estaze Gasana nawe ni umuntu uzwi muri ya minisiteri kuko kuva rero wasimbuye Ndagijimana yari amafaranga mu by'ukuri no kugira ngo yirukane garukiye garukire dete do kabine yirukanye n'uwitwa Isonere Simo wari turutije yari muri iyo minisiteri akenshi yasaga n'ubahora ko yabarengaga mbese nk'ubufatanya cyabo avuga ati ndayo bikibwe muri sambo ntacyo umukora hano amafaranga yagiye ufite uruhare mu kuyatwara rimwe yari amafaranga ari mu byatumye ngarukiye nawe yasa n'abyirukangana muri minisiteri ariko noneho ku bunyangamugayo kuriya mudamu wa Makeri ntabwo iyo difamasiyo niyo zishaka kuyinjira njye mfite amadokima aho ngaho ho ntabwo ari ukubica ku ruhande mfite ayo madokima nyayo abo idokima ntiwifite nta kibazo tugiye wenda wazayiduha ariko se ntacyo wigeze ubyumvaho uretse kuba udashaka kwiteranya kuko n'ibi bintu rega tuba dukora nabyo biba bifitemo ingaruka hari nkanjye niyemeje kubishyira ku karubanda ibyo mfite ntawe ibyo ntafitiye gihamya nkabivuga dans conditionnaire nyine ko gishakisha ibimenyetso ariko ibivuga nkabivuga ibifite ibimenyetso nkaba mfite ibimenyetso nk'ibyo bya Makeri bifite ibimenyetso amabaro ndayafite oya urambajije guha wari icyo ubizi ndabizi kuko ni nabyo wabyanditse bwa mbere wabyanditse muri Le Partisan nari ndi muri gereza na Makeri noneho nshyizeho ku goreti ni umudamu wa Makeri ndagaza ku murimo wa gatandatu ntiyagarutse amara ukwezi abiri atatu umwaka atagarutse noneho urumva iyo uri muri gereza urimo kumva
ntabwo umenya ibibera hanze ibyanyu noneho mfunguwe njya kureba koreti nuko mfite ubutumwa kabe mu bwa make kabe mu makeri yabajije uko byakugendeye urumva ntabwo yabwiye ko yari muri izo porosesisi n'iki zo kujya muri etazuni ariko nyuma uramize abanyamakuru baraperereza naje kumenya ko nyine bagiye kuba baragiye kuba yaragutwaye wowe wavuze ngo ni ukumubohoza ibyo ni ijambo ribi ni ukutitondera kubera ko yaramutwaye reka dukoreshe yaramutwaye yamutwaye umugore kubera ko hari n'igihe hari n'uwo mubona n'ubundi abantu bakamutwara kandi mubana mwiza numva rero ibyo ngibyo nabonye ari ibisanzwe ni bwa bunyangamugayo noneho iyo uri umunyapolitike bifata iyihe ntera burya umunyapolitike buterega ntaho atandukanye cyane n'abantu basanzwe kuko mbere y'uko kujya politiki n'ubundi wabanje kuba umuntu ariko miyeri nkuriza aho ngaho ubanza hari utugaruye hasi cyane wabonye muri ibi bihugu iyo hari umuntu akantu gatoya kagaragayeho k'ubusembwa ahita ako kanya ku giti cye akegura cyangwa se n'umuryango abarizwamo ukavuga ngo wigiyeyo dushakisha undi ufite impano zakora uwo murimo wabonye disika ukuntu byagendekeye mu ntuza mu parti socialiste mu Faransa wabonye ufite amazina umuntu yaguha imibare amazina y'abantu benshi bagiye banibwiriza ku giti cyabo bakegura cyangwa se umuryango babarizwamo bakavuga ngo oya wowe iki gikorwa dufite gifitiye imbaga akamaro ariko wowe kuko ako kantu k'ubusembwa kaba ariko cyangwa se ako bakuvugaho dutegereje ko bizajya ku mugaragaro bawigiye ku ruhande ibyo bintu tubireke ntabwo twagombye kuba niba dushaka koko res republika yuko natwe twarebera kuri abo ngabo tukavuga tuti uwo muntu ufite ako kantu bamuvugaho katarasobanuka ntaba yigiye ku ruhande aba areke kwanduza umuryango cyangwa kwanduza association ntabwo twagombye kuba gukurahura ahandi nawo icyo gicaniro cy'ahandi tukakirahoraho umuriro mwiza yego nari navuze ibihugu byateye imbere muri demokarasi ibyo bibazo bagenda babireba bakareba za antecedo z'umunyapolitiki bakazijora by'abakuru byo mu Faransa kenshi ndabisoma usanga bajora kambe mu n'abanyapolitiki b'i Burayi barabyitondera ari uvuze desika troskane yagombaga ngo yari umukandida w'umusosiyaliste kayuguyapfa ari diretejere wa OMS yafatiwe bivuga ko hari umugore yafatiye muri hoteli y'i New York arabizi uko byagenze icyo gihe byatumye kandidatire ye abafaransa basa n'abayiburokani ndetse nawe asa n'ucika mu bufaransa burundu ibyo bintu babigenderaho ariko ntibivuze ko nabo bafaransa cyangwa abo bazungu nabo badafata abagore b'abandi kuba batware kandi bagakomeza kuba abanyapolitiki ibyo ni burayi birahari n'ubunyangamugabo bukenewe barabugira uretse ko wenda iyo bigeze ku myanya ya politiki wenda babitora wenda bakabitinya bikaba byatuma wenda kandidatire idahita ariko ubundi ibyo gutwara abagore gutwara abagabo b'abandi n'i burayi birahari ntabwo biri iwacu gusa ubwo bunyangamugayo bukeya byateye imbere kandi mu birahari nicyo nashaka ntabwo twagombye kugira ngo dutere amabuye kuko natwe n'abacu ejo nabo babatwara cyangwa abandi ntabwo kubyitonda natwe cyangwa tugatwara ababandi cyangwa tugatwara natwe ababandi ntibikabe reka wenda duse nk'aho tufata indi ntera ariko ni ikibazo gikomeye cyane kuko ni icyitegerezo burya zitukwamo nkuru icyo kintu nyamara nubwo
tugiha agaciro gakeya amiyeri nkwiza cyane cyane wowe uravuga uti ni ibisanzwe yego ntibikwiriye ariko ni bimaje kuba umuco ni umuco ariko mubi umuco mubi reka tubivumire ku gahera